ni inkuru mbi yababaje abantu bose by'umwihariko abakunzi b'umunyamakuru Yagotvshow. Kuri uyu munsi tariki ya gatanu ukwezi kwa mbere umwaka wa 2022, inkuru mbi yasakaye ahantu hose yuko ya cano ya Yagotvshow twakundaga kumva, ibiganiro byiza yagiraga uyu munsi tayibona, yabaye terminated cyangwa se close off cyangwa se deleted muri make. Abantu baba YouTuber bwamaze kubyumva vuba. Iyo channel iba terminated no kuvuga ngo ntago ibikiri ku rutonde rwa YouTube channel cyangwa se ikiri muri database za YouTube. Twagiye tubyumva keshi mu minsi yatandukanye cyangwa mu minsi yashize, twumva yuko hari inkuru cyangwa se hari message yagiye isakara ku bantu bose ivuga yuko Yagotvshow yahagaze. Ndakubwira ngo kandi subscribe niba utarabikora, ndetse kandi share uhereze nabandi. Njye nitwa Jace, uri kuri MTV Mwarimu TV. Muri make, Yagotvshow ni shene isanzwe ikorera kuri murandasi nkuko n'izindi zose zikoreraho n'izi zacu zikoreraho. Iyi channel mu minsi yashize twabonye message ndetse n'ifoto y'iyo message yanditswe n'umukunzi w'abanyarwanda bose Yagotvshow cyangwa se Nyarwaya Inosa mazina ye. Yagiraga ati ubwa mbere byarabaye turihangana turabireka, ariko ubu noneho ukuri reka kujya ahagaragara. Uyu muntu bakunzi ba Yagotvshow mwihangane, ntago tuzi niba izagaruka, ntituzi igihe izagarukira kuko Yagotvshow yamaze guhagarara mu gihe tutazi niba izagaruka. Mwihangane nta kundi, umuntu ukoze ibi ngibi abikoze mu nyungu ziwe bwite kubera yuko ari kutugirira nabi anatugendaho cyane. Iyo ni message yasakaye ku bantu bose ivuye kuri Instagram ya Yagotvshow cyangwa se Yagotvshow muri make. Yagiraga ati bakunzi ba Yagotvshow, nagira ngo mbamenyeshe yuko Yagotvshow ibaye ihagaze mu gihe tutazi, cyane yuko hari umuntu ubiri inyuma bitewe n'uko ari kutugirira nabi mu nyungu ze bwite. Ibyo ngibyo twarabibonye ariko ntitwamenye aho byarangiriye. Ubu aka kanya tuvugana Yagotvshow ntikiri kuri database za YouTube channel. Uramutse ugiye muri search ukandika Yagotvshow ntushobora kumubona. Aka kanya ni igihombo gikabije ku munyamakuru Yago cyangwa se nk'umuntu usanzwe ufite YouTube channel zikora, cyane yuko ari channel yakoraga ibintu byinshi cyane, yinjizaga amafaranga menshi n'izindi channel zose. Yagotvshow ubu aka kanya ari mu gahinda gakabije, cyane yuko yaramaze imyaka myinshi akora ibijyanye n'ibi bintu bya YouTube channel. Ubu aka kanya yamaze kudiritingwa cyangwa se gusibwa kuba terminated kuri YouTube access. Ubu aka kanya ntabwo tuzi ngo bizarangira gute, gusa Yago bamuhemukiye cyane. Umuntu waba wabikoze yamuhemukiye cyane. Yago ntagira amahane, nta nubwo agira nabi. Uyu munyamakuru Yago twakomeje kumva ibibazo byinshi muri showbiz, ariko ntabwo tuzi ngo byarangiye gute. Yagotvshow aka kanya yamaze kuba terminated, yahagaritswe ndetse yanasibwe. Video yakoze zose nta nimwe ishobora kubona. Uramutse ugiye muri search ukandika Yagotvshow ntushobora kumubona. Niyo wakwandika Yago ntushobora kumubona, usibye kubona documentaire cyangwa se inkuru twakoze kuri Yagotvshow terminated. Nitwa JC uri kuri MTV Mwarimu TV. Nakubwira ngo ukora subscribe niba utarabikora, ndetse kandi share uhereze n'abandi bamenye byinshi, ndetse ukomeze urebe hepfo izindi video zacu, ukomeze uduhe like ndetse unaduhe comment. Jyewe nitwa JC. Muri make iyi nkuru ya Yago yababaje abantu benshi cyane, yashenguye imitima ya benshi nyuma yuko twumvise mu minsi yashize yuko Yagotvshow yabaye ihagaze mu gihe kitazwi. Uyu munsi turi kubona inkuru yuko yabaye ivuyeho burundu noneho mu gihe tutazi niba izagaruka. Yagotvshow yakomeje agenda abivuga kenshi, avuga yuko uyu muntu waba uri kugirira nabi cyangwa umuntu waba uri kumufungishiriza cano yaba ari kubikora mu nyungu ze bwite. Ntabwo yamuvuze izina bitewe n'umutekano we, gusa nyine YouTube yo ikora iby'amategeko abisaba. Kubera yuko YouTube ni platform yigenga nk'uko ikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ngiyi ni platform ya YouTube nyine ikoreraho abantu benshi cyane mu bihugu bitandukanye.
agikorera abanyarwanda nta nubwo ari abanyarwanda. Ubwo rero iyo habayeho ikibazo nk'iki cy'ikirego, yoyo ikora iby'amategeko ayisaba. Nimba igiye gufunga account, ishyiraho na paylo cyangwa se uburyo ubwo gukora appearing kugira ngo wiregure kubyuregwa. Ntabwo ishobora kugufunga nta mpamvu. Gusa impamvu zirahari ariko zizwi na Yagotvshow cyangwa se Nyarwaya Inusa. Tuzabimenya mu gihe kizaza uko bizagenda. Gusa aka kanya icyo nakubwira ni uko Yagotvshow yamaze gufungwa burundu. Termination ni ukuvuga wamaze kuzisibwa. Video zawe zose nta nimwe ushobora kubona. Yagotvshow yamaze gusibwa kuri database za YouTube zikorera online cyangwa se izikorera kuri murandasi. Impamvu yabyo ntago tuyizi. Gusa kuko twagiye tubyumva nyine mu minsi yashize, hari n'amafoto ya message twagiye tubona, twabonye yuko nyine Yagotvshow yabaye ihagaze mu gihe kitazwi. Bishobora ka yuko ishobora kuzagaruka nihabaho ubundi buryo nyine bwo kwiregura cyangwa se icyo twita appearation cyangwa se appearing, niba aziregura bikumvikana. Icyaba cyatumye Yagotvshow isibwa cyangwa se ihagarikwa ntago kizwi. Gusa Yago arabizi. Nitwa JC uri kuri Mwarimu TV. Utarakanda subscribe waba watinze kuko ibyiza biri imbere. Jyewe ndakubwira ngo inkuru y'uyu munsi iri kugenda icicikana ku binyamakuru bitandukanye ahantu hose, nuko Yagotvshow yamaze gusibwa ndetse na video ze zose zirenga 2000 zamaze gusibwa. Jyewe nitwa JC. Iyi nkuru uramutse ugiye ahantu hose kuri social media cyangwa platform news zose wayisangaho. Ni inkuru ibabaje kandi idashimishije na busa. Nawe wishyize umwanya we, iyi nkuru yakubabaza. Yagotvshow yari televiziyo ikorera online cyangwa se ikorera kuri murandasi, yacishagaho ibiganiro bitandukanye. Inkuru nka now ndetse n'izindi nyinshi. Ama interview yakundaga gutumira abahanzi ndetse n'abastari batandukanye mu gukorana interview cyangwa ikiganiro mpaka ku bijyanye na showbiz. Ni imari impirimbanyi mu bijyanye no guteza imbere umuziki nyarwanda. Yago afite uruhare runini mu itangazamakuru. Yaramamaye cyane, amasheni menshi ndetse n'amateleviziyo menshi yarayakoreye mu Rwanda. Ni umunyamakuru wari wizewe kandi uzwi cyane. Yago yubatse ibitabo byinshi, yanditse amateka mu bijyanye na showbiz nyarwanda. YouTube channel niyo yari ari gukoreraho muri iyi minsi, cyane yuko yabanje gukorera ku maradiyo atandukanye ndetse na televiziyo zitandukanye cyane nka TV One. Uyu munsi rero yamaze gusibwa. Urakoze kureba video zacu, komeza urebe n'izindi twagiye dukora kuri Mwarimu TV, unakore subscribe niba utarabikora. Thank you for watching. See you next.